iriya ntambara ifite bene yo kandi iyo ntambara nabo bashaka kuyiha icyerekezo gikurikije uko bashaka. Abasadeki barahagurutse bajya mu nkambi y'impunzi bashingamo bitwara. Icyari kigamijwe kirumvikana. Ni icyo Amerika ishingiraho itakoze n'iperereza igashinjira ingabo z'u Rwanda ko arizo zaba zarashe kiriya gisasu mu nkambi y'impunzi. Ko ntabwo Amerika ishingira ku kuri. Turabasuhuje abakurikiye Jury TV, turi kumwe na Pastor Peter Musisi aho agiye kutuganirira ku makuru amwe n'amwe ari kuvugwa muri aka karere cyane cyane mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Pastor, ni amahoro? Ni amahoro. Turashima Imana kandi tutamwe turabasuhuje. Dusuhuje n'abakurikira Jury TV mwese kandi tubasabira kugira ngo Imana ibahe agakiza. Yego, turakwakira rero kuri uru rubuga rwacu, turizera ko tuzaguma gukorana no mu biganiro byacu bitaha uko iminsi igenda ishira. Nashakaga rero ko utuganirira kuri ku kibazo cya M23 ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko reka duhere ku itangazo leta ya Amerika iherutse gusohora ishinja ingabo z'u Rwanda ko arizo zateye ibisasu mu nkambi y'impunzi ya Rubaya. Ubundi Rubaya ya Mugunga. Ubundi kubera iki ingabo z'u Rwanda arizo zishyirwa mu majwi hatavugwa M23 cyangwa se nani? Ni ukuvuga ngo iriya ntambara ifite bene yo kandi iyo ntambara nabo bashaka kuyiha icyerekezo gikurikije uko bashaka. Cya mbere bashaka yuko buri gihe havuka iya ntambara yo kurangira, kandi bashaka yuko habaho umwiryane mpuzabihugu byo muri Afurika cyane cyane. Ni ukuvuga ngo iyo kuki bavuze RDF, icyo ni sweeping statement bakoze, kandi mu by'ukuri ntabwo bijyanye n'ukuri ibyari kuri tele. Abisha abantu barazwi kuko barasaga abantu babareba. Uwarashe ikibombe cyaguye hariya kikica cya kindi cyazi cyavuyeho ibyago byose, kugeza ubu niwe utazwi, ashobora kuba ari M23. Ibyo ntabwo twabihakana ko ntitubizi, ariko kandi ashobora no kuba ari za ngabo kuko byaturutse iriya za Sake, kuko niho hari intambara. Imirongo y'ingabo za zande, ingabo za FARDC ziri ku mirongo y'urugamba, kiriya gikorwa zagikora uti kubera iki? Kuko ubwa kiriya gikorwa cyateguwe mu buhe buryo? FARDC siyo ndeba ubu. Abasadeki barahagurutse bajya mu nkambi y'impunzi bashingamo bitwara. Icyari kigamijwe kirumvikana, kugira ngo nibarasa baze kubona uko wenda umwanzi barasa ari we M23 nabasubiza agenekereje aho bari, kugira ngo nabarase bizagwe mu nkambi z'impunzi abantu bashire. Ni kiriya bashakaga, urumva nayo ni provocation. N'ubundi buryo bwo kugira ngo harimo akagambane kasohoye kiriya bashakaga. Kiriya bagikoze muri kuvuga ngo uyu muvuduko wa M23 turawukeke nka dute ko yabatesheje umutwe bwabyutse mu gitondo yafashe Rubaya, kandi Rubaya bari barahashyize imbaraga zikomeye. Nabo tarabyumvise simbizi, hari imbaraga zikomeye zo kurinda ibirombe, kandi Rubaya yari ifite backing. Base ya Rubaya yari aho bita Ngungu, indege zavaga Minova, izindi zikava Goma zitwara supplies, ibyo kurya, amasasu, ibyo byose. So hariya bari bafite backing ikomeye. Rero kuba bangaba barabaciye mu ryahumye bakagenda hariya bakasenya mu kanya gato na Ngungu bakarenga bagasenya biriya bintu byose byazanye ikibazo. Ikibazo kivuga ngo iyi ntambara ko igiye kuducika kuko twabitekerezaga bigenze bite? Noneho kadukora ikindi kintu. Ikintu tugiye gukora ni ikihe rero? Kadushake ukuntu twakubitaho ikintu cyaca intege ibintu byose na movement y'abariya bantu. Ni ukuvuga yuko first of all ni ugutera. Niyo mpamvu nge nemere ko atari M23 yarashe biriya bisasu, kuko iyo biza kuba ari M23 yabirashe twakwibaza ngo in the first place, mbere ya byose, ni iki cyatumye bajya gushinga ziriya mbunda hagati mu baturage? Bazishinze ko ari umugambi mubisha wari uteganyijwe, ari wowe uriya wasohoye. Buri Amerika yari yiteguye kuvuga nimara kubikora, kuko Sadeki nayo ntabwo ihari ku bwayo, ihari ku bw'inyungu ziriya ntambara.
kandi Sadeke ntabwo yaje guri ntambara muri Kongo ishire yaje kugira ngo iri ntambara yo muri Kongo abanye Kongo ntabwo ashobora gukora resistance y'intambara igihe kirekire bari tereyo twashaka izindi forces zakora resistance ya ntambara igakomeza kugira ngo abantu bashire ibyo ni ukuvuga ngo boni bunyungu yabo bijyanye na wa mugambi wo kwica abantu miliyari 3 duhora tubabwira izi ntambara ziri mwisi bashora barazitegura kandi batuma ibituma zibaho nibo babitegura nkubu bataza gutuza imuve bataza gutura gutuza FDLR ku mupaka w'u Rwanda na Kongo bagafata bakabashyira ahantu nkuko amategeko ubwawo bishingiye mpuzamahanga bisaba nta kibazo cya Kongo u Rwanda cyakabayeho sinzi impamvu ibintu batajya babivuga kubera kubashyira hariya rero kandi bari bavuye mu Rwanda kandi ari abasirikare bafite n'intwaro ukabashyira hariya no kuvuga ngo ubashyire hariya kubwa impamvu strategic plan yes nibyo barimo bakora rero kandi twese ngo dufite uko tubikora ngo twinyagambure tubyange kuko barakura ngo hariya ni ikindi gihugu n'ugitera bazagira nabirabyo bajyaga bivuga ngo ni umujya wetu ibyo bagiye bizantambara bajyaga ushujya n'abari umujya wetu usuja niya niza Uganda nuvo rero hariya biriya babaga babizi abantu ugiye gutera bafite umuntu ubaha information azaho muri niba mujya gukora ahangaha arabwete muri mujyi hariya mwiri igihugu ni Kigali niyo mpamvu batagize icyo bageraho muri izo ntambara zose kandi ba bantu bakahaguma kandi Kongo ikabibazi y'ubwayo ntibarwanye ikaza kubarwanya ngo iri kumwe n'u Rwanda kandi abari kumwe n'u Rwanda ni nabo batanga amakuru nibo bazi igihugu cyabo cyo barimo u Rwanda nabo rumaze kuhava kuki badakomeza bakarwanya abantu bakabirukana nuko ubwabo Kongo ntiyigenga n'igisirikare gihari n'ikigenga hanyuma ukurikije ko aho ingabo za M23 ziri hazwi hanyuma ni za FARDC aho ziri hazwi ndabafatanyabikorwa bayo mu by'ukuri ni icyo Amerika ishingiraho itakoze n'iperereza igashinjira ingabo z'u Rwanda ko arizo zaba zarashe kira gisasu mu nkambi y'impunzi ko ntabwo Amerika ishingira ku kuri Amerika amateka ya nuko mutajya mumenya amateka ya Amerika Amerika ijya kwinjira mu ntambara ya kabiri y'isi yose yakoresheje ibyo bitago ni Pearl Harbor attack babibeshyira abajapani ngo nabo bateye icyambu cyo bitago ni Pearl Harbor bamaze kugitera bababonye urwitwazo kujya kurasa kwinjira mu ntambara ya kabiri y'isi yose kandi bibasira ubujapani ubu buyapani bwari kure ari n'igihugu kizwe n'ibirwa niyo basenye ubudage bakaburangiza ubujapani kumugeraho byari byagoranye ntabwo wajya kugira ngo intambara irangire hagomba kwifashishwa ziriya ntambara za nyukiriye kandi kugira ngo zikoreshwe Amerika yagombaga guhimba ikinyoma kuko niyo yari ifite ubwo bushobozi icyo gihe baraje baragenda nyine ubujapani barabusenye nko babushenye bica abantu barangije ku buyapani bwari muri uriya murongo wa Illuminati babuha amafaranga mu gihe gito bwari igenze burakomera buri gihugu cya gatatu ku isi yose mu bukungu mu mbaraga za z'ubukungu ku isi nubwo igisirikare cyabo kidakomeye cyane ariko bafite amafaranga kandi ko bafite amafaranga egari pouvoir niwe barakomeye ariko ndakubwira ibyo bakora ibyo bakoze n'ahandi hose no muri za Vietnam n'ahandi nibyo bagenda bakora ibintu nk'ibyo bituma ba justifying impamvu yo kurwa nibiro nibyo barimo bakora cyo nakubwira uravuze ngo noneho Amerika yo izikishaka ikishaka nagushaka iriya ntambara yo kwirangira kuzenyungu rero ku nyungu zo kwica abantu bagashira ikintu cya mbere kuko erega iyo tuvuga ibintu ntabwo babyumva hari gahunda y'ijana cya 2021 ijyanye n'intego 2021 imwe muri izo ntego ni ukwica abantu miliyari 3 mu batuye isi miliyari 8 bitareze umwaka w'2050 nyuma yaho hakazapfa abandi bagera isi igomba gusigarwa itubona abantu miliyari imwe hagati miliyoni 500 na miliyari na miliyari imwe hari gahunda yo kwica abantu bakarangira bagashira ku isi byo kuvuga miliyari 3 ni agateganyo guteganya nibura muri iyo myaka 2025 isigaye kugira ngo tugere muri uwo mwaka wa 2050 abantu miliyari 3 bashize uravuze ngo ubwo Amerika iri ku mugambi wayo wo kurimbura ikiremwa muntu yes niyo gahunda ihari hanyuma yose karayiremwa bo secondly yo muri kwa kwica abantu hari n'ikindi bakora kugira ngo imbaraga bafite
kugira ngo bazigereho bifashisha international world resources ubukungu bw'isi yose kandi ubukungu bw'isi yose babugeraho bate yuko babusahuye mu bihugu bibutunze Kongo ni imwe muri byo muri bihugu bibutunze urebura butwara kandi bukabafasha gusohoza bya bindi bashaka aho badafite economic power ntabwo bahaka abantu ntabwo baduha nk'abanyeye Kongo ubararwana bajya gutura ngo muri Amerika barahunga iwabo abandi barashaka imfashanyo abanyeye Kongo nibo bakayibafasha Amerika Amerika ntabwo rero bakabibafasha Hanyuma reka twigarukire kuri M23 amazi iminsi yavugwa ko yafashe agace ka Rubaya agace ka Rubaya tukazi neza ko ari agace gakunga kuhaye cyane ku mabuye y'agaciro ariko ku munsi w'ejo bundi nibwo umuvugizi uwashinze ishyaka AFC ryifatanyije na M23 Colonel Nanga yavuze ko abujije buri munyamuryango cyangwa umurwanyi wese wa AFC M23 kwijandika mu bikorwa by'amabuye y'agaciro ariko ahamagarira ishoramari kuza muri kare ya gace we ibyo yavuze nibyo ni ukuvuga ngo arashaka guhindura ibyari bari byarakavuyo hari abantu bahari ntabwo bahawe ibyangombwa byo gucukura hariya babihawe na leta ya Kongo abo ngabo ntabwo yabuje bagomba gukora ngo bari basazwe bakora kuko bafite tools bafite equipment bafite ibyuma bafite biki icyo ntazi ni kiri mu mutima wabo niba bashobora kubabwira ko wenda bakazabashyiraho conditions cyangwa ibintu byo kubagenzura bati wenda mwebwe mukora na leta muri abaki wenda bakaba bababurizamo ariko kugeza igihe batari babikora ntabwo nayo bashinje ariko niba nabikora bazafite impamvu nayo tuzayisuzuma icyo gihe gusa icyo mvuga ni ukuvuga ngo aba ibyo bashaka ni uguca akajagari kuko reba nk'umukoroneri nkuri yamubiriza abantu bajye ku rugamba aramutse agiye mu gucukura mu by'agaciro arata focus ari nacyo kibazo cy'abanyafurika dufite burya ibibazo byacu tubirebera mu nda muntu mugiye ku rugamba ugiye gufata abagore ugiye guterura ihene y'umuntu that's not war you are becoming an embarrassment to national security kuko abantu hari icyo bita national forces hari icyo bita armed groups cyangwa armed bandits hari nabo twita anti people dissidents so anti people dissidents ni umuntu yagiye ku rugamba noneho abantu avuga ngo ararwandira cyangwa se wewe ndafite ibibazo bye na leta nawe agatangira kujya kandi baturage kujya kubagirira nabi that's very bad and you are likely to lose the war ntabwo ushobora kuba muri iyo ntambara ngo uzayitsinde kuko ntabwo ifite icyerekezo Kongo rero yananiwe kurwanya bariya abantu kandi ifite ubushobozi kuko bariya abantu bica abantu hariya imitwe y'iterabwoba abaturage ntibayishaka bakeneye uwabafasha gusa akabashyigikira numvise umuntu ambwira yaranshekeje iyo ugiye muri polisi iyo ugiye kurega muri Kongo uregera polisi barakubaza ati urega ninde barangiza bakandika ibyangombwa uramuziye abahangaha bamara kugenda bakamutelefona bati naka yaje kukurega ngwino wigure bamara kuza ukigura noneho wa wundi bawamushyize babaguhaye uburenganzira bwo kumukora ibyo ushaka niyo mpamvu rero bo ntibakirega ahawe nturega iyo ufite ibibazo wenda usaba wa wundi kuko kurusha imbaraga ukamubwira akagufasha cyangwa akakubabarira cyangwa akakureka ariko ntujya kurega urarega heheze there is no police force there is no government ariko iyo umuvuye turi ahaguruka ivuga ati abantu bameze batukwiye kubahagarika dukwiriye no gusaba leta ikayemera ibi mwebwe nimwe mubaye ikibazo aribyo biriya byaturaburiye yakoze iby'ubugoryi turaburiye agomba kwiga ikibazo cya Kongo ntabwo ari ukurega agatuza ngo ngewe ndaje kandi nawe iwo byaracitse ariko ari gushaka kurwana kuri mugenzi w'umuyobozi biriya ni cheap popularity ni ugushaka kwigaragaza erega buriya umuntu that's the problem with being immature iyo uri umwana mu bwenge ubiteke umwana w'imyaka 30 aracyafite ibintu byo gushyuhirana ntakwiriye kuyobora igihugu niho bimenyeye ni ukuvuga amagambo ariko he's not he's a misfit nibyo buriya Sankara wa Burkina Faso nyine yari afite amatwara nka yuriya musore ariko we ntabwo ari umusazi nkuri yuriya afitemo ubwibone ukuntu Sankara was very humble yamwandikiye ariko ibaruwa yo kumufata yo kugira ngo amufashe umve icyo abaturage be bagume mu kaga ati wicyo ukenera umbwire ngo ufashe uretse nkubwire ntacyo afite he has nothing to offer uriya ntacyo agira ndashaka kwereka icyicishije Sankara icyo yabwiye
François Mitterrand yari yamugendereye amwereka ko ntacyo bakeneye ku France bashaka kwigenga François Mitterrand amugatira umwana wanjye uravugisha imbaraga za gisore ariko igihe kizagira ugira ubwenge bwa gisaza yahise amwica urabibonye nase yishwe nande abamwicaga bari uriya mwana yakiniraga mu byo atazi rero ni nkuriya nawe reka ibyo tubabwira ni ibintu biri ku rwego rwo hejuru umwana kubyumva abantu bazi ngo bari mu isi y'abantu ntabwo bazi yuko bari mu isi y'abadayimoni icyo icyo cyose cyo ushaka gukora banza utekereze icya mbere ntabwo yemewe muri bya bintu byakora no kuvuga kuri ya hari cyo bivuze ubwo biratuma abanzi bashobora kumwiga neza icyo agomba gukora icya mbere ari muri bariya babirukana abafaransa n'abanyamerika hariya yego nanyuva neza noneho nubwo ari rero kuko ari abarimo ubwabo amaze kurokoka za kudeta zingahe ntabwo aba ari umubare wazo wenda yashoboye kwikomeza birumvikana kuko abaturage baracyamushyigikiye ariko kimwe cya kabiri cy'igihugu cye kirimo amaboko y'abajihadisite yabanje kwirukana abajihadisite akabona kuza gutabara sekedi abanyarwanda basize ibyo bajya bavuga ngo naba uruka ntatabara ugira ati ibintu nk'ibi uruka ntatabara cisha si ntatabara ucisha so rero ibyo ni byo abanyafurika tubamo no yakabaye aza nk'umuntu uje kwiga ikibazo gihari akabanza agatekereza mu bwenge ikisubizo cy'ikibazo nyacyo apana kwifashisha igisirikare ariko hari ahantu rero inyeshyamba zigenda zifata ubu hayoborwa nandi nari mu Ventura ko yashyize igipolisi ariko gishyize ubu ngubu yes ubundi se ni igipolisi ni local defense ariko uzajya ukora nka polisi fose kuko izajya ifata na files z'abantu n'ese ubu local defense ikora iki n'ese ubu mu gihe bari batarabashyiraho ibibazo by'abaturage kuko nabo hari abaturage bose ntabwo bahunze ngo bashire no bafite local leaders abantu bari baratuye abantu bari baratoye ku misozi hambereho eh barahari eh baracyaha bo baracyahari bajya gwashyirizwa ibibazo wenda bakifashisha abasirikare mu gihe bibaye ngombwa ariko bari sous controle nyina ya M23 ya urumva mu gihe tuvuge ukoze ikintu kibi umuyobozi uhari agutanzeho raporo abasirikare baza bakagufata ariko ubu ngubu rero bizajya byoroshye polisi zabihari ari local defense ifite posts zihari umuntu yagira babahamagare baze bakemura ikibazo aho kugira ngo bariya bari ku rugamba aribo kandi baza gukemura ibibazo by'abaturage barwanye cyangwa bibagiye cyangwa bagize bati hanyuma umupaka wabonagana ugenzurwa nande ku ruhande rwa Congo imisoro inyuzwaho biremewe cyangwa ubundi utanga bitamburisho niko ibyangombwa uremewe kugenda ugatanga pasiporo cyangwa se resepasi ku bayikoresha ukambuka bisanzwe abakontrolinga migration and customs uzagenda ibicuruzwa barabisoresha uzanye n'ibyangombwa barabikuba bashyiramo kashu kinjira M23 ubwo rero abibaza ngo ifite support ikura he amafaranga yakura aho ngaho oh yes amafaranga yigomba kuyakura hariya kuko rede imaze kugira igice iyobora kandi icyo gice gifite resources gifite abantu gifite ibiki abantu basirikare baba bagomba kurya icyo ntazi ni abakozi wenda ba leta niba bahembwa ariko abandi basigaye cyane cyane ab'ingenzi ni abasirikare bari ku rugamba nabo bapolisi bashyizeho nabo bayobozi bandi bari mu nzego zikora uturimo wenda ubundi kari agace ariko n'abarimu ugira ngo barahembwa bahembwa nandi rero aho nabonye abarimu ntibigisha barigisha ndabyumva nyine bahembwa nandi salari iva kuri leta cyangwa iva muri M23 uko kari agace leta usibye no kuba yashikoze n'amafaranga ni nabashaka ubu uvuga M23 nigomba kubihemba abo barimu hanyuma iri huriro ry'izi ngabo rero zirimo iza Sadeke abarundi ndetse na Mayimaye mu makuru yagaragaye nuko hari abasirikare benshi imirambo y'abasirikare b'abarundi bishwe kuki abarundi baguma kugwa muri Congo abanye Congo ubwabo barimo bashaka sinibyo bitagona uburenganzira sinabyemera bararwanira kubaho ndetse umuntu yaba gusanga akakwica agafata umwana ku ngufu inka yaba akayitema uruvugo ni ubuzima yakureba ukusa gusa cyangwa ukuremye ibyo bikamubera ikibazo cyo kuba yahita kwica erega ntabwo byabagaho nuko nta nubwo byabagaho ngo bitewe nuko M23 wayihari na mbere yose abantu dufite angahe impunzi zari zarahunze ndetse zahungaga iki
n'abanyekongo bari ahangaha bari abanyamurenge n'abanyejo n'abantu b'abanyamasisi benshi ntibari hano mu Rwanda nose bahungaga iki da first place M23 mbere yuko igenda bari barahunze kwise batari baratashye icyo nicyo abantu bagomba kumva kandi bafikira igihugu cyabo kiza kuruta kuba mu nkambi ikibazo cy'amatsiko nk'ubu M23 yigaruriye bira bice byose nubundi abo baturage umaze kuvuga baba bahozemo ifite uburenganzira bwo kuvuga ngo baturage bari batuye hano ni mugaruke yabikora gusa abaturage Amerika irayica abantu n'irayinabeshya abantu aha yabikora ikabivuga bakagaruka kugira ngo bemererwe gusubirayo ntago bajyagirwa mu ruhare n'ibihugu bibafite ibihugu birabafite ariko ntabwo byababuza gutaha iwabo none se ko bibacumbikiye bageze amahirwe ntibatahe iwabo nyine batahe iwabo baherejwe nde boherejwe nande abo ababohereza nyine ndabyumva n'ibihugu bibafite hanyuma babo baba babohereje nde ntabwo ari bo babohereza erega nta umfantaneza baze musobanurire leta biriya bintu by'isi bya cyane cyane biriya by'impunzi n'ibiki birimo ko mpuzamahanga yego uvuga ngo hagomba kugira uruhare mu buryo butatu igihugu gicumbikiye impunzi igihugu baturutsemo ndetse n'impunzi n'imiryango y'impunzi nka United Nations High Commission for Refugees noneho rero abo ngabo nibo babyiga ariko bishobora kuba ngombwa abo bantu bategereza ibyo bakajya mu bitondo bakijyana nta muntu wabatangira bagataha ko bumvikanye n'ababagarantiye bati nimuze tuzabarigira tuzabarinda none nubwo impunzi zifite uburenganzira bwo kuvuga ngo twebwe turatashye dusubiye iwacu yes zabikora ariko igihugu cyo ntigifite uburenganzira bwo kohereza impunzi kandi impunzi zose zitemera gutaha ntabwo zishobora nta nubwo kibyemerewe kuko umuryango mpuzamahanga niwo ureba ucunga umutekano w'abo bantu kandi iki gihugu kibacumbikiye gifite obligation cyo kureba yuko abantu baba amahoro ariko ibyo byose nabyo harimo iyindi politiki iri inyuma yabyo yo kuzana amagi baba bantu kuba mu mpunzi ntabwo baba bishaka yuko bataha nicyo namaze kubona kandi na kiriya na biriya bihugu ubwabyo byo bahunzemo akenshi ntibakunda abantu babo kugira ngo batahe bafitemo ukuntu bafitemo ubwoba ni abantu bari hanze wenda baritoje mu gisirikare cyangwa se bafite gahunda imeze itya ugasanga barabagenzura ibintu ariko byose biterwa n'ubujiji kuko nabo ufite state power ufite uyobora igihugu watinyuta abantu baje ari impunzi bakekinze ku mayira ugasanga ntacyo bafite bakinjira n'utwenda twabo n'utwana twabo n'uduki kugenda ukabatuza iwabo ikibazo kiba kiri hehe wenda ukajya ubagenzura ukareba niba bafite ibikorwa bashaka gukora kuba ufite ubwo bushobozi ufite inzego za leta ziba zarashinzwe aho ngaho zishobora kuba gukurikirana ufite za polisi ufite za local defense ufite imbonerakure n'urugero aho bose ni forces of coercion isi yarapfuye rwose so rero ibyo ngibyo wikinesezi kuvuga umuntu ntari buze mu gihugu cyangwa yaze ukamuharasinga ni uburyo bwo kwirwanya ubwawe babirwanya ariko ifite ubwenge nabonye ibihugu bibiri byacuye abantu babo nka Uganda icyuye abantu b'impunzi bari bahunze ku bwa Idi Amin barabacuye barabazana babatuza kindi nabonye n'u Rwanda rwarabikoze abantu baje za miliyoni habifashe nka miliyoni enye zari hanze zirataha ikintu gishyikiye nuko hasigaye abantu bakeya bavuga twe dufite impunzi ahangaha ntabwo tugomba gutaha kandi haratashye miliyoni eshatu n'igice eshanu so ukibaza abandi batashye mbere babaye batari uwo bishe ukibaza iyo mu Rwanda kankubwire nk'akantu abantu batajya bamenya iyo u Rwanda rwa Kayibanda Habyarimana ruza gucyura impunzi abantu bakafite mwitahiri n'ibirago biba byarabayeho bya jenoside uzi ukuntu bajyaga kugenda se bajyaga kuza nyine abashoboye bagataha abashoboye bakigumira hanze bakishakira ubuzima bityo ariko batitwa impunzi batari mu makambi bagasubira mu byabo ariko icyo ntabwo babishakaga kuki bose batabishakaga ntabwo ari bo hari abantu babategekaga izo za kiliziya bwirirwamo ujya mu mwikubita imbere aho bati ni bandi bose ndetse ni ya porogaramu ntabwo bashaka yuko u Rwanda rwongera kuba sitebo niyo mpamvu Habyarimana kuko hari umusinzi Kayibanda ari umunywa inzoga afite umugore w'umututsikazi bagiye gusanga basanga porogaramu ye afite batashobora kumukoresha nk'ibyo ashaka bamwica urupfu rubi buriya nibo bamugiriye nabi
yazi no kutuka abapadiri ngo akore ishyano bashebuje arabatuka rero ibintu by'abapadiri ahubwo njo bona nifite ikiganiro na padiri bagiye kumubwira kubimwibutsa ntabwo ari kagavuga yabagara aho ngafite ubuhoho rero rajima rero bariya bariya abantu bawe n'indishobozo bagize kugira bazanye habyara imana rero bati aba ngaba ni abakiga ni bake cyane bafitanye relationship imise ubuvandimwe n'abatutsi tukabara tuzana iyi ni programu yabo n'ibira byo bishye hanyuma abo bantu batashakaga ko impunzi zitahuka z'abanyarwanda zari hanze bagihe ko nubundi byagezeho bagatahuka nubwo byatahutse mu buryo butari bwo cyangwa mu buryo bwateje ikindi kibazo kindi gikomeye ariko baratahutse impunzi zari ziri hanze z'u Rwanda zaratahutse abo rero bazibuzaga abo bazibuzaga bategekaga Habyarimana n'abandi bayobozi na Kayibanda gutyo bagiye no bari bahari ariko hari icyo babonaga rega bona abanyabwenge bagiye kubona buna impunzi ni nyinshi ntabwo bari bazi ko ari nyinshi se dore ukuntu kubyagenze abanyarwanda bahunga muri jenoside abantu igihugu cyarahagurutse cyose kiragenda gisiga igihugu ari vide ibyo rero ni ibintu bitasanzwe kubaho kuko bari abantu aho bari bahungiye bari bakeneye kurya ntabwo wagaburira abantu miliyoni enye ubagaburira ya mafaranga aturuka yabagaburira ikindi cya kabiri ubagaburira kugeza ryari icyo bakoze ni ukuvuga ngo mwebwe abaturage ni mugende igisirikare gisigare aricyo tuzakoresha muri gahunda zacu kandi niko byagenze hanyuma pasta ku munsi w'ejo M23 wayizihizaga imyaka 12 imaze ishinzwe byabonetse ko yasuye abarwayi mu bitaro ibaha amata kira ni kimenyetso gishaka kugaragaza iki ku ruhande rwa M23 cyangwa kuri Republikana ubundi kibundi igikorwa cyiza ariko ntawe mu rwego mpuzamahanga ushobora kujya agaciro kuko kiriya ntibagishaka n'itangazamakuru mpuzamahanga ntabwo ushobora kugikora ahubwo byavuzwe nyine n'abo ngabo abantu bari ku rwego rwawe kuko bivuze bakabigaragaza none se birabyo bajya bakora by'imiganda ntubizi bajya bakora si imihanda none se kuki batabivuga bateye M23 yakoze ibi n'ibi aho ukomeza kuyita ngo irakora iterabwoba irafata abagore ku ngufu irakora ibiki ibyo bayizi ikora nibyo bitirana na ntuza na yo M23 kugira ngo bose babe ari kimwe hekuye n'umuntu ubacira ko ari urutega sobora byumva neza hanyuma rero ibyo bikaba bivuze iki bivuze ngo n'ubundi ibyo ntacyo biri bumare ariko icyo bakoze ntabwo bagambiriye gushimisha abo ngabo bakoze icyo babona kibereye abaturage babo kandi icyo ni cyiza bagikoze ikindi cya kabiri imana yo mu ijuru yakibonye bariya bose ntacyo baba barimo niyo mpamvu rero n'ingabo ziriya zo bazana ziranga bagiye bazana kugira ngo intambara ikomeze zumve M23 ije zikiruka kandi iyo zirutse nabo baba mu kabazo ntabwo bari buzane ingabo zabo bwite ngo bazishyire hariya za zindi bari bashyize imbere zirahunze nabo baba muri dayireme ibyo bakora bikabayobera pasita reka tugushimire yego twizera ko no mu biganiro byacu bitaha uzagomba kubana natwe imana ni ibidushoboza yego urakoze cyane